Mwami Mana yacu turagushimiye turaguhimbaje kuba abanye natwe ukaturinda iminsi yo kubaho kwacu yose, turinze mu bihe bigoye, turinda mu ngendo zigoye, turinda mu ntekerezo zacu, mu byifuzo byacu, turindira mu murimo wawe. Mwami ndakwinginze ngo uzubane natwe mu ijambo ryawe, uzubane natwe mu isengesho, uzubane natwe mu byifuzo byacu bya buri munsi. Mwami turi mu bihe bigoye, turi mu bihe Mwami by'umubabaro, turi mu bihe abantu benshi bihebye, turahumuriza abafite ibikomere nk'ubomore, turahumuriza abababaye bose ngo uze abe ari wowe ubaha ihumure rivuye kuri wowe. Ijambo ryawe ritubwira neza ko ntawakwisunze ujya ugira agahinda, nta n'uwakwisunze ujya ugira umubabaro, ahubwo iyo uri kumwe nawe uramufata kandi ukamukomeza. Ahubwo nibane natwe rero mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Muri iki gitondo cyiza cyane, mwanya dusenga twumva ibyiza wadukoreye, ijambo ryawe waduhaye turyumva mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu umaze kurema umuntu umuhaye ishusho yawe, umuha ishusho nziza, maze umuntu aza gucumura. Uko gucumura niko gutera Satani gukomeza kugerageza abantu. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere, umurongo wa mbere, hatubwira amagambo meza cyane ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Si ibyo gusa, imaze kurema ijuru n'isi, Imana irema umuntu. Imaze kurema umuntu imuha ubwenge. Imaze kumuha ubwenge, imutoranyiriza ibyo azarya, aho agomba kuba. Ku murongo wa 27 igice cya mbere cy'Itangiriro, Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo. Afite ishusho y'Imana, niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Aha ngaha Bibiliya itwereka ko Imana yaremye umuntu umwe, imuremera n'umufasha umukwiriye. Baba babaye babiri muri Edeni. Ibindi byose wavuga ni ubushake bwawe, ariko icyo kitweretse neza ni uko Imana yaremye umuntu umwe. Abonye ko uwo muntu ari wenyine muri iyi ngobyi ya Edeni, nta kujya hirya nta kujya hino, nta kuvuga, irangije imuremera umufasha umukwiriye. Yari amukeneye, yari amubonye amwishimiye, abona umuntu basa, biramunezeza cyane. Ku murongo wa 28 w'igice cya mbere cy'Itangiriro, Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti mwororoke mwugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Imana nta kintu tutaduhaye, byose yarabimuhaye. Maze kubimuha ngo abitegeke, ndetse ikirenze no kuri ibyo abyita n'amazina. Ni byiza rero, Satani amaze kugera mu isi yatangiye kuyobya abantu. Maze kuyobya abantu batangira gusubiranamo. Wareba umuntu ukumva uramugaye, wareba umuntu ukamuhimba amazina, wareba umuntu ukabona uramuruta. Ariko Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo kugira ngo tugire ibyo tuganira. Rero ni uko buri muntu wese agomba kumenya ko ijambo ry'Imana turyubaha. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana mu gice cya 15 ku murongo wa 10, haravuga ngo nimwitondere amategeko yanjye, muzaguma mu rukundo rwanjye,
nk'uko nanjye nitondeye amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Twitondere amategeko Imana yaduhaye tuyubahirize, dore ko amategeko asohorera mu ijambo ryiza urukundo. Ufite urukundo amategeko yose wayubahiriza. Haleluya. Iyo ngeze kuri iri jambo ry'amategeko y'Imana, Yesu yabivuze neza cyane, nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo. Amategeko y'Imana uko ari 10 uyitondeye waguma mu rukundo. Wabana n'umudamu wawe neza, wabana n'abakristo neza, wabana n'abana neza, wabana n'abaturanyi neza, abo mubana bose nabo mugendana ubusanga ibintu bimeze neza. Urukundo rero ntirwirarira, aho ruri ruragaragara, nta n'uburyarya buba burimo. Iyo umuntu agukunze arabikwereka, n'iyo akwanze arabikwereka. Niyo mpamvu burya iyo ufite inshuti uyimenyera mu rukundo agukunda. Yesu rero yavuze ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Reka dukore rero ibyo Yesu adutegeka, tuzaguma mu rukundo rwiwe, kandi natekereza neza ko ntacyo yatwimye, yaduhaye ubuzima, duha ubugingo, twaramutse tuvuka twishimye kuko tugeze mu muryango mugari w'abana b'Imana. Dukomeze rero kugubwa neza kuri uyu munsi, dushima Imana ko yakomeje kutugirira neza, kandi ko yaturemeye ibyiza kugira ngo tugire ibyo duhindura ku isi. Isi ikeneye guhindurwa natwe, ntabwo izahindurwa n'amabuye, nta bantu bazayikorera bayitake, babungabunga ibidukikije. Iyo ubungabunze ibidukikije uba ushaka ubuzima bwiza ndetse n'ubushakira n'abandi. Dukora ibyo Imana yaduhaye rero, kuko yaduhaye ibyiza byinshi dukwiriye gukomeza gusigasira. Dusozeza ku ijambo ryo mu rwandiko rw'Abefeso, igice ni icya 2:8, aratubwira ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Iyi mpano dufite yo gukizwa byavuye ku Mana. Nubwo ariko tuvuka mu miryango ikomeye, si nuko tuvuka ahantu hakomeye. Ndakubwira wowe wari wihebye, Imana yiteguye kugukiza ubwayo. Ibigeragezo si karande kuri wowe, intambara si karande kuri wowe, inzara si karande kuri wowe, uburwayi si karande kuri wowe. Ibibazo byose wahura nabyo, Imana iri hejuru yabyo. Muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Yesu yabivuze neza cyane, kandi aduha umurongo dukwiriye kugenderamo. Nanjye rero ndabifuriza gukomeza kugubwa neza. Ni Pasteur Stagiaire Baribeshya Donati, umuyobozi wa paruwasi ya Ruhengeri. Bakristo bavandimwe mwese n'abandi mwese mugerageze kumva ubu butumwa, Imana ikomeze kubagirira neza. Reka twongere dusenge Imana, dushima Imana ko yatugiriye neza. Mu myaka tumaze yose dukwiriye kunezererwa Imana. Hari icyo yakoze rero kugira ngo tube turiho. Hari igihe cyageze Imana irakugarura mu mubiri kugira ngo utunganye ibidatunganye. Reba mu murimo ukora rero, urebe niba hari ibyo yakugaruriye kugira ngo utunganye. Nusanga hari ibyo utatunganyije, usaba Imana kuguha imbaraga kugira ngo bitunganye ukiri mu isi. Dore ko iyo tukiri mu mubiri nibwo dukora ibyo Uwiteka bizamunezeza kandi bikamushimisha. Twese tuzi ko tuzagera imbere y'Imana, kandi Imana izaduhemba, izaguhemba ibikwiranye n'ibyo wakoze. Reba imirimo yawe niba yaramaze gutegura neza ibyo wakoze, bizatuma ugera imbere y'Imana ukabona ibyicaro, ukabona ibinezaneza by'imbere y'Imana n'abamarayika ndetse n'umwana wa Yesu Kristo, ko yazamutse ajya mu ijuru, ko yasize umwuka wera wo kutwigisha no kudusobanurira. Kandi yatubwiye ijambo ryiza cyane ngo ntabwo mbasize nk'imfubyi, nzagaruka mbajyane. Ngo aho nzaba namwe muzagira ute? Muzabeyo. Itegure kuzabana na Yesu rero, cyangwa kuzabana mu bwami bw'Imana. Dukore rero nk'abashaka kuzataha ubwami bwo mu ijuru, kandi tumenye ko yaturemye mu ishusho yayo.
ishusho y'Imana ni nziza. Iyo wirebye ukareba abo mubana cyangwa abagukomokaho, ujya uvuga ati Imana ni nziza cyane kuko yangiriye neza. Haleluya. Njya nezererwa Imana rero iyo umuntu amaze gukura agashaka akabyara, Imana ikamugirira neza akagira ubuzima, agashakira umuryango iwubeshaho nabo bagafatanya, hari aho bagera bakumva baranezerewe. Nawe nezererwa Imana. Nawe utari wabona umwana, nawe ndakwifuriza gusenga Imana ifite byose. Sara babyaye bakuze, abana babyaye bakuze, nawe yamuguha. Humura, igufiteho umugambi. Si uko yatinze, ahubwo iracyabitunganya neza. Haleluya. Senga Imana. Mwami Imana yacu turagushimiye, turaguhimbaje ko ubanye natwe, uraturinde, twitaho, tugira neza. Komeza ubane natwe mu mugambi udufiteho, ni mwiza. Waturemye mu ishusho yawe kandi tugenera ibyiza byawe kugira ngo tubibemo. Ijambo ryawe riratweretse ko tugomba kuba inshuti zawe cyane, kandi mu mategeko waduhaye ko ari 10 tubasha kuyubahiriza bikagenda neza, kuko asohorera mu ijambo ry'urukundo. Urukundo ni rwiza, urukundo ni rwirarira, urukundo ni rugira uburyarya, urukundo ni rwishushanya, urukundo ni rugira amarangamutima, ahubwo urukundo nyarwo ni urwo Yesu yadukunze akemera kwitanga ku musaraba kugira ngo twese tubashe kubona ubuzima, ubugingo buhoraho, maze nagaruka azatujyane mu bwami yaduteguriye, hamwe n'abamukoreye neza bose azaduhemba ikamba ryiza yasezeranyije abamukunda. Komeza rero ugubwe neza aho uri, nanjye mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.